Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Benezeri, karibu dusenge. Yakobo 3 turava ku murongo wa 14 tusome n'uwa 15 n'uwa 17. Dore ku murongo wa 14 haravuga ngo ariko niba muhora n'amakimbirane akaze mu mitima yanyu, mugahorana intonganya, ntimukabyiratane ngo mubeshyere ukuri. Bene ubwo bwenge si bwo bumanuka buvuye mu ijuru, ahubwo n'ubw'isi, n'ubw'inyamaswa abantu, ndetse n'ubw'abadayimoni. Ku murongo wa 17 haravuga ngo ariko ubwenge buva mu ijuru, irya mbere buraboneye, kandi n'ubw'amahoro, n'ubw'ineza, bwemera kugirwa inama, bwuzuye imbabazi n'imbuto nziza, butarobanura ku butoni kandi butagira uburyarya. Amen. Ni iki cyane ko tugiye guhagararamo tukisengera. Bwira Imana, ukeneye ubuhe bwenge? Ukeneye ubwenge bw'isi, ukeneye ubwenge bw'inyamaswa abantu, ukeneye ubwenge buva mu ijuru, ukeneye ubwenge buboneye, ukeneye ubwenge butuma umuntu agira amahoro, ukeneye bwenge ki? Nkeneye bwenge ki? Nibyo tugiye kubwira Imana. Reka dushimire Imana. Ndabibutsa ko ukwezi kurashize, twatangiye amasengesho y'iminsi 3 asoza ukwezi. Duhagaze muri iri jambo igice cyose, ko ngiye ntoranijemo iyi mirongo wa 14 wa 15 wa 17 ngo tuwusengeremo. Ntabwo ari igice cyose, ni kuva no ku murongo wa 13 nako kugera ku wa 17, uretse ko ngiye ntoranijemo uyu murongo wa 14 wa 15 wa 17 ngo tubisengeremo. Ariko habiri mu masengesho muze kuhasoma hose muhasengeremo. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Mana, turagushimiye wewe waduhaye Kristo we bwenge buzima. Turagushimiye ko turi kubasha kuvuga, turagushimira ko tubyutse bikemera, turagushimiye ko duhagarara bigakunda. N'ubuntu Mwami, guhumeka umwuka urimo. Turagushimiye Yesu, nushimwe wowe udusubiza ubuzima, wowe utuma duhumeka, ukavuga ngo nitubeho turiho. Ni wowe ubyemeye, turabigushimiye. Twakiriye ubuzima uduhaye, impano yo kubaho. Ntago Mwami tubifata nk'ibyoroheje, ugize neza cyane, kuko kuba tubayeho tukabona uyu munsi ngo turabanya amasezerano byahinduka, biracyashoboka ko tugihumeka, biracyemera Mwami. Haleluya, shimwa aka kanya, shimwa ubuntu bwawe, shimwa imbabazi zawe, shimwa urukundo rwawe. Haleluya, haleluya. Amaraso yawe Yesu turayashimira, ni amaraso meza atwoza, adutunganya. Nyemera ayo maraso atwoze, duhanagurweho buri cyaha cyose, duhanagurweho buri cyandiko cyose, mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu Kristo. Ntabaritwe ayiwe, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro, izina ryawe nirihabwe icyubahiro, izina ryawe nirihabwe icyubahiro ubuzima bwacu, mu mibereho yacu Mwami. Amaraso yawe Yesu natugote, aturindire ubugingo, aturindire amaboko, turinde gukora ibibi, turinde kugendera mu nzira y'ibibi, ngo turusheho gutungana Mwami Yesu. Tubaturwe amaraso Yesu tuyiminjagiyeho, yayandi avuga ibyiza, atuvugire neza imbere ya Data, atuvugire, asobanura abo turi bo, twababariwe Mwami. Mu kwihana biracyashoboka, duteze ibiganza tubabarirwe. Amaraso yawe Yesu natuzenguruke, niyoza amazina yacu, ubuzima bwacu bwozwe, ibirenge byacu, amaboko yacu, imitwe yacu tuyinitse muri ayo maraso ngo yozwe. Mu mwuka wacu wozwe, dutunganywe rwose. Data, twishimire, tunezererwe nk'abana bawe. Turagushimiye Mwami. Nyemerera uganze uyu mwanya, tegeka. Duhagaze imbere tukubwira ngo duhe ubwenge Mwami. Turi muri bya bihe dukeneye ubwenge Yesu, turabukeneye, butuma tujijuka. Turacyari kubikubwira, hindura imitekerereze yacu, hindura. Duhagarare mu ijambo ryawe, gusenga kwacu duhagarare mu ijambo ryawe. Ubwenge butuma dukiranuka, ubu bwenge n'ubuduhe, butuma dukunda, ubwenge buva mu ijuru. Haleluya. Ubu bwenge buboneye nibwo tugusabye, ubu bwenge bw'amahoro nibwo tugusabye, ubu bwenge bw'ineza nibwo tugusabye, ubwenge bwemera kugirwa inama nibwo tugusabye, bwuzuyemo imbabazi, imbuto nziza. Twere imbuto nzima, utwishimire Mwami. Ubwenge butarobanura ku butoni kandi butagira uburyarya. Yesu Kristo, ubu bwenge nibutwuzuye
butwuzure, ubwenge butuma tumenya icyo dusubiza, butuma tumenya uko tubana n'abandi, butuma tugira umwifato ukwiriye. Ubu bwenge Yesu nibutwuzure, nitubukoreshe, tubukoresha aho turi, tubukoreshe mu mirimo yacu ya buri munsi, tubukoreshe tugirira abandi byiza. Haleluya, haleluya. Ubu bwenge bwawe Yesu nibube muri twe, umwuka w'ubwenge nutwuzure muri mayindi zacu, twuzure mu bwenge buzima. Haleluya, buvuye mu ijuru. Haleluya, imitekerereze yacu nihinduke ijye mu bwenge buzima, imikorere yacu nihinduke ijye mu bwenge buzima, imigenzereze yacu nihinduke ijye mu bwenge buzima, imivugire yacu nihinduke ijye mu bwenge buzima, umwifato wacu nuhinduke ujye mu bwenge buzima. Haleluya, mana twuzuze mu bwenge. Turabukeneye tugenda, ubu bwenge butubemo. Turabukeneye ku manywa, ubu bwenge nibutubemo buzima buva mu ijuru. Turabukeneye mwami, ubu bwenge butuma mwami tukubaha, tukakubahisha, butuma dukora ibyo gukiranuka. Ubu bwenge turabukeneye, ubu bwenge butuma tubanira abandi neza muri sosiyete. Ubu bwenge turabukeneye, ubu bwenge butuma dutunganya ibidatunganije. Ubu bwenge turabukeneye, ubu bwenge butuma twihanganira abandi. Ubu bwenge turabukeneye, ubu bwenge butuma dusengera mu kuri no mu mwuka. Ubu bwenge turabukeneye, ubu bwenge butuma dushinga ibirindiro mu ijambo ryawe. Ubu bwenge turabukeneye, ubu bwenge butubashisha haleluya kugendana nawe ibihe byose, kumvira umwuka. Ubu bwenge turabukeneye, turabukeneye aho turi hose mwami, turabukeneye. Dukeneye ubwenge muri iki gihe Yesu, ubwenge butuma mwami imbuto zose turi kwera zirushaho abandi bazirya bakagubwa neza. Haleluya, bakagushima, bakaguhimbaza ku bwacu bahuye nabo, bakakunezererwa kuko bahuye na natwe mwami, bakaguha icyubahiro, tukaberaho kuguhesha icyubahiro mwami. Haleluya, haleluya, haleluya. Mana ubu bwenge buduhe, ubu bwenge buduhe mwami. Dusengeye nabo turi kumwe Yesu, duha ubwenge. Baha ubwenge papa, bwenge ni wowe Kristo, batarakumenya. Reka bave mu bujiji, mu bugoryi bw'ibyaha, bave mu buyobe bw'ibyaha, bave mu karindagiza k'ibyaha. Bwenge Kristo bihishurire, we bwenge buzima, we bwenge twahawe. Uri muri wowe afite ubwenge. Haleluya, haleluya. Reka ubu bwenge bukore mwami, bukore mu gihe nk'iki. Ubu bwenge bwawe Yesu bwo kukumenya, bwo kukwizera. Haleluya, bwo kuguhishukirwa bube mu bacu mwami, mwabo turi kumwe. Ubu bwenge turabubasabiye, ari wowe Kristo umenyekane, bakumenye wowe bwenge. Haleluya, bakubahe wowe bwenge. Kukubaho Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Reka bajijukire muri wowe mwami. Haleluya, turasenze Yesu, abacu babuze ubwenge ububahe. Jambo ryaravuga ngo ubuze ubwenge abusaba Imana. Turagusaba ubwenge mwami, ubu twuzuze. Haleluya, buri wese ubwenge agusaba uyu munsi ubumuhe. Abifuza ubwenge mu buzima busanzwe ububahe, abifuza ubwenge bujyana no kujijuka ububahe, abifuza ubwenge bujyana no kuyobora ububahe, abifuza ubwenge butuma turushaho gutunganira Imana ubuduhe, abifuza ubwenge butuma mwami abantu bagera ku byasezeranijwe ubuduhe mwami. Ikitwa ubwenge cyose ubona twaburaga ukiduhe papa, ubuduhe papa. Haleluya, haleluya. Shimwa mwami, ndakunezererewe ni wowe Mana, ni wubahwe, ni wamamare none n'iteka ryose. Amen, amen.